Tal yang masih si da kumboye da kumboye kumboye baba kopka beza abam masih si chane chane abam makoto da kumboye kumboye jiza yang masih si da kumboye kumboye baba kopka beza abam masih si chane chane abam makoto. Katumpoga ona hot kita gibutare utare hazu kwizina yambona stere ni hame abaga bakuratiri baduhaza umugati wa Kristo tugakunda kuyoborwa n'umusaza karane atuyobora mu mayebukiro njyeweho ndahakomboye ndakomboye ndakomboye komboye byiza byambasisi ndakomboye ndakumboye mumboye baba kobwa beza bamasisi cyane cyane abamokoto ndakumboye ndakumboye mumboye byiza byambasisi ndakumboye ndakumboye mumboye baba kobwa beza bamasisi cyane cyane abamokoto. Oye baba sorebeza bamokoto gato gakuru faraje bo kukarebero Idrisa Edwari bo muri santre kayigi mama we murambi bokasa wirufura ninde abafurera bo ku monastere abasore nkabo nge ndabakomboye ndakomboye ndakomboye komboye byiza byambasisi ndakumboye ndakumboye komboye baba kobwa beza bamasisi cyane cyane abamokoto ndakumboye ndakumboye komboye byiza byambasisi ndakumboye ndakumboye komboye baba kobwa beza bamasisi cyane cyane abamokoto. Ndamukumboye ubutoni w'icyasamba ndamukumboye ngabo peza ndinguma ndamukumboye Mukandori waruzi gutereka amata ndamukumboye Mukongo n'umuryango wowe ndabakumboye Inganga rukuru shampu ndabakumboye Inyamitabi wabo w'imfura ndabakumboye Barinda w'imema nyirimirera ndamukumboye Kamufozi w'imusha kiyirimeza mihigo ndamukumboye Uw'imana atwane w'imahanga ndamukumboye byambasisi ndakumboye ndakumboye komboye baba kobwa beza bamasisi cyane cyane abamokoto ndakumboye ndakumboye komboye byiza byambasisi ndakumboye ndakumboye komboye baba kobwa beza bamasisi cyane cyane abamokoto barinda w'imema ariwe nyirimirera benshi bahakuye icyororo n'inka ze zakoye abageni benshi kamukozi w'imushaki niwe twitaga inkuba ariwe rwamakombe.